umwe mu bakozi bakoreraga muri gare ya Nyanza ahazwi nka Kicukiro ibwo yamanukaga aje muri restora aho yarasanzwe arira mu gasoko kahazwi nk'agasoko ka Karembure agezemo yaka ibyo kurya ngo amaze kubirya akiza akanya gatoya ngo ahita yitaba Imana. Bamwe mu basangiraga na nyakwigendera ubwo baganiraga na BTN TV babigarutseho bagira bati twari turi muri restora turi kurya uramupapa arinjira avuga ati nshaka ibiryo avuga amoko y'ibiryo ashaka ibiryo ajya mu byicaro barabimutegurira barabimuzanira atangiye kurya yariyeho rimwe rita tubona yifashe ku munwa hari mugenzi wanjye bari begeranye neza aramubaza ati uri yibuye azinguza umutwe ahakana arongera amubaza ati se birakunize azunguza umutwe nabwo ahakana abwira undi wari uburyo bwiwe aramukomanga muhinzira niko kujya kwaka amazi bamaze kumusomya ku mazi asa nk'ucitse intege ahita agwa yicaye amaze kugwa ukajya ubona ikintu kiri gusa nk'ikimuniga mu izosi kimusoka ukuntu ahita tubona ararembuye ahita azamura umutwe kumara kumunywesha ariko ubwo mbere y'uko agera kurerize yaje ubona nyine ameze nk'umuntu wanizwe n'ibiryo cyangwa se nk'umuntu ushaka gusepfura nibwo yabwiye Eliza ati mpa amazi ariko akoresheje amarenga kuko yarapfutse ku munwa Eliza yabikoze nk'uko abimubwiye ubwo aterura injerekani aramunywesha mu kumunywesha kuko ubwo mugabo uriya mugabo yahise yunama kuri rya dirishya mu kumara kunama yabaye nk'umuntu usa nk'ugize ijosi yamera nk'umuntu ucitse intege niko guhita amanuka aruhukira kuri iriya firigo nta gusamba nta kugira ikindi kintu avuga ku ruhande rwa nyiri iyi resitora nawe asobanura iby'uru rupfu dore ko yavuze ko yarasanzwe aza kurira aha ariko nawe cyaba cyahitanye nyakwigendera yaba atigeze akimenya ubwo rero nibwo yambwiye arambwira ati ndi kwihuta nyaruta uryo duke dushoboka basha kurya ndi kwihuta nsubire mu kazi ubwo none nkomeza akazi ko kwa abandi hata hashize nk'amino n'umunota ntago washize nkimara kumuha ibiryo ubwo nasubiye ku idirishya mbona yegamye ku ntebe yegamye ku ntebe ubwo afutse umunwa mbona arahagurutse ku ntebe aza guhagarara ahandi ku idirishya kure ko ngemba n'andi mu inyuma we ari muri sare araza arambwi araza ariko afashe umunwa naho yahise arwana ijerekani yari mu amazi aho ngaho yari yuzuye amazi nahise mufasha kuyiterura munywesha amazi nywesheje amazi rero yahise agifashe ku munwa yunama ku idirishya gutya yunamye nyine afashe n'umunwa ubwo rero yahise amanuka nk'ushaka kwicara ako kanya mwa amasegonda make yahise amanuka nta kintu yigeze namvugisha sibyo kunyereka ashaka kunywa amazi maze kuyamunywesha yahise amanuka nk'ushaka kwicara abantu baba bari muri sare nyine bagira ikibazo bose bakuka umutima bamukozeho basanga umuntu yashizemo umwuka umwe mu bakoranaga na nyakwigendera yababajwe n'urupfu rwa nyakwigendera ikindi kandi anahamya ko uyu nyakwigendera nta ndwara n'imwe yarasanzwe arwara twari dukoranye nk'imyaka igera mu munani hari ariko nta kibazo kindi nari nzi yagiraga gusa twabyukanye mu kazi mu gitondo n'ejo twariranwe mu kazi noneho twari kumwe muri gare aza nk'umuntu uje kurya isaha yo kujya muri posi twese hari ukuntu babiri bagendera rimwe abandi babiri bakagenda ku kindi gihe kubera ko ari ibisanzwe yari asanzwe aza kurira hano kepita ahandi njya kurira atandukanye nawe ndakomeza ngarutse mvuyeho nari ngiye kurya ngiye kwinjira muri gare barambwira bati Dieudonne arapfuye ndababwira ni ntabwo bishoboka ntibishoboka bite se Dieudonne ko dutandukanye agiye kurya nanjye nkajya kurya ntushobora kumbwira ko yishwe n'iki nibwo nagarutse nza hano nje kureba usanga kuko Dieudonne yapfuye mu gushaka kumenya icyo ubuyobozi bw'inzego z'ibanze zivuga kuri iki kibazo ubwo umunyamakuru wa BTN TV n'ubundi yateguraga iyi nkuru inzego z'umutekano iz'ubuyobozi ndetse n'inzego zishinzwe kureberera iri soko babujije umunyamakuru wa BTN TV kuba yafata ishusho na rimwe aho bamwe mu baturage babonye iby'iki gikorwa kigayitse cyakozwe n'inzego z'umutekano zifatanyije n'ubuyobozi bw'ibanze bavuze ko ibingibi bitari bikwiye bwa ko hari icyo baba bahishaga kubijyanye n'urupfu rwa nyakwigendera bangaga ko byajya hanze nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.
Ni nyuma y'abanyeshuri biga mu kigo cy'amashuri abanze yafundagiye irereye mu murenge wa Nyundo wa karere ka Rubavu bagaburiye amafunguro akabamera nabi ku munonwa telefone itangazamakuru riganira na Mukishuwe Justine umuyobozi w'iki kigo yari tangaje ko ngo batetse mu mafunguro ngo bamaze gutoroka nibyo bose uko ari batatu batorotse uwo munsi nta n'umwe wari waboneka Ubwo abanyeshuri bamaraga kugaburirwa amafunguro akabamera nabi ababyeyi babo bose bagaragara muri iki kigo ari nako bagaragaza amaranga mutima yabo abana bacu baragwaye hejuru yamaraga yenda guturika tuzabu numurozi w'ibisebe si numurozi bahubwo ari kubyiyemerera menya ko ari gazabyara ahubwo ari kubyiyemerera aratwishe atwishe abana n'abana bagaburiye ibishyimbo bidahiye kandi batangaga amafaranga agingwi Dore ibyo bishimbo basigaye bagaburira Uramurozi abanyeshuri bagomba kuzavama ubuyobozi bwejo Umurozi w'ibisabe yigazamo gaburira ibyo ngi Ibi ni ibishimbo bagaburira abana b'abanyeshuri bazavamo abari mesho mu gitondo Mubifatire tubibone rebe ibiryo ngibihina yigazamo gaburira ibiryo bimeze gutya Nanone kandi bakomeje bavuga ko ngo ari ubugira kenshi bagaragarije ubuyobozi bw'iki kigo uko amafunguro bagaburira abana babo ngo ashobora kuzabakururira uburwayi Iyo bigeze kudutumiza inama rimwe aratumubwiye ati none abana bacu ko bari kurwara hejuru y'ibiryo ubahereza bimeze bite Aratubwira ngo abana banyu ni inkoko mutegereze amagi atere kumubyeyi muzima icyo ni ijambo yavuga icyo kugira ngo ngabana ngo ni inkoko twe twababyeyi tuzi ko ari abana ntabwo twababyeyi tuzi ko ari inkoko none rero icyifuzo dufite twebwe uyu mudelegitisi mu mutwimurire hano haraga umudelegiteri w'umugabo ntabwo twariraga nta nubwo twakopforaga bitewe n'uko yaratubereye umubyeyi dukurira hano atazatwicira abana tuzamwiyicira n'abana tuzamwica n'amudashaka kumujyana ku kindi kigo nuko tuzamwica ku munwa wa telefoni itangazamakuru riganira na Mukishuwe Justine umuyobozi w'iki kigo cy'amashuri abanza yapfunda yagarutse ku cyatumye abana bagaburirwa amafunguro akabamera nabi agira ati bo baratetse rimwe birasiba izi byacya mu kwarura ntibagaragara iki kigo ko hari ibitahiye ngo turebe uko dufata imyanzuro ahubwo barabyarura bose barakora byose kikora ibihiye neza babiha abana bato ibidahiye babijyana mu mashuri yo hejuru aho tubimenyera dufata gahunda yo kubisubiza ku ziko ariko ababyeyi baba babimenye ko bisa ko umwuka uratangiye uba mu bikugarura biratuhagarika biratunanira Nanone kandi ku murongo wa telefone bite ntibiganira na Murindwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rubavu yadusubije muri aya magambo agira ati hari harimo n'ubwoba bwinshi kuko ikintu kibaye ku bana umwe ari kumwe n'undi barahererekanya amakuru nabo n'abataragira ikibazo bakagira ubwoba uburyo abageze ku kigo nderabuzima bari benshi koko bageze kuri 213 ariko bagasanga nta kibazo bafite uretse ko bakomezaga kuvuga ko bababara 25 babohereje ku bitaro bya Gisenyi nabo barabasuzuma barabakurikirana babaha imiti bihita bikemuka ku buryo abana bose baraye batashye ubutumwa bw'abaturage bose ba Rubavu bizere ko gahunda yo kugaburira abana ku ishuri igenda neza ntibafate ikibazo cyabaye ahantu ngo bakitiranye n'akarere kose kandi n'icyabaye hariya ntabwo kizongera ubindi bivugwa n'abyenditse n'abarezi barera muri iki kigo ngo nuko umwuka utameze neza hagati y'abarimu ndetse n'ubuyobozi ari nabo bahera bavuga ko ngo ari ubyihishe inyuma bagasaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zabikurikirana ngo bitazongera kubamo Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu ni nyuma y'inkuru BTN TV twabajejejeho y'ababyeyi batabariza abana babo ndetse n'abagabo babo bafungiye mu kigo gisanzwe gishyirwamo inzererezi cyo kwa Kabuga giherereye mu mujyi wa Kigali nk'uko badutangarizaga iby'iki kibazo cyabo hashize igihe umugabo wanjye avuye mu rugo ageze Nyabugogo agiye guhaha baramufata mu mukwabo b'abantu basimbuka imodoka bafata naho mu kumufata bamugejeje igikondo bamwandikaho ko ari umujura maze geze barambwira ngo icyemezo ntacyo kimaze ngo ni umujura ubyiyemerera n'umugabo wanjye baraje bamukura mu nzu aryamye ngo baramukekaho kwiba ese nimba ari umujura koko
bagiye bamujyana bagiye bamufata bakamujyana muri ribu bakamukatira tukajya tumusura nyine nkuko bamukatiye twaharaye rwose buri munsi buri wa gatanu iyo tugiye turarara naharaye nahageze ejo mu gitondo nshaka kumenya igisubizo cy'ikibazo kuko nari najyanye ibipapuro bari banumye mu mudugudu no mu kazi akora bihagejeje niko kumbwira ati ibyo ntacyo bivuze umuntu wawe ni umujura none se ko batabaduha kandi tubifuza kandi batubwira ngo ntaho baburana urumva bizagenda bite yewe umugabo wanjye bamutwaye ntwite none umwana ni mukuru amaze amezi atandatu kandi arengana nta buryo na bumwe ntanyuzemo mukurikirana nkajya ku bayobozi bangaragariza ko aribo bamufunze bakamuteragirana ari abantu babiri umwe ati singe n'undi ati singe undi akangura ati simuzi undi ati sinamurekura atanyanditseho nkababaza nte se muramushinja iki umugabo wanjye yize mekanike dore ngibi ibyangombwa bye ndabifite na bileti ikindi ni intore ari mu itorero ry'igihugu arabyina umusangiza w'amagambo akavugira inka mbega imirimo abayifite myinshi yo gukora pe ikibyihisha inyuma nkeka ni ishyari ry'abantu babona atera imbere afite impano ye y'ubuhanzi aha bakomezaga bavuga ko inzego zigeze zitandukanye zizi iby'iki kibazo cyabo ndetse bagakomoza no kukijyanye n'iyicarubozo rikorerwa ababana ndetse n'aba bagabo ikibazo dufite gituma tudashaka kugaragaza amasura yacu ni ikibazo cy'umutekano w'abacu bafunze kubera ko hari igihe byababeraho inkurikizi n'ubu bafata umwanzuro wo kuvuga ngo kwa kabiri uze wandikisha umuntu ngo kwa kane uze baguhe igisubizo wakwandikisha umuntu wawe uzi neza wenda ko bari buguhe igisubizo kizima kwa gatanu wajya gusura akakubwira ati ndakwinginze ntuzongere kunyandikisha kuko iyo unyandikishije barankubita bimeze twigaragaje amasura babakubita no kujya kuri toilette ubwacu barabitubwira twarabimusanganye bamukubise twebwe icyo dusaba turasaba ubuvugizi nk'uba bagabo bacu bamazemo igenge amazemo amezi umunani yatangiye ukwa cyenda ese nimba uwo muntu koko ari umujura bakaba bari kumukeka aho kujya bamukeke si bamujyana bakamukatira ariko mu gusura amaze gusura uw'iwanjye ambwira ko ikintu kiri gutuma abantu bariyo bemera ibyaha batanabikoze barabakubita nyine bakabashyira muri ndabyemeye ikintu cyaho cyose gikurikizwa n'inkoni yarambwiye ati munkorere ubuvugizi aho bishoboka kuko njye ntago naba ndi igisambo ndi umuntu w'inkundamugayo ngo ndwane nkorere igihugu aririmba indirimbo z'umuco gakondo ikintu dusaba muri rusange bitewe n'ubugome buri hanze aha mu bantu turasaba kuba habaho gushishoza mu gihe umuntu bamukekaho icyaha ntibumve umuntu umwe wabahaye amakuru kandi bakagerageza nibura uwo muntu icyaha bamukekaho bakakimufatiramo bakamufungana n'igihamya cy'uko icyo kintu akirimo niba bafunze umugabo umwe ngo kuko yibye abana yari afite nabo bakata amashuri kubera kubura minerivare bakabura uburere nabo bagahinduka imbobo bashyireho igihe runaka nimba koko wa muntu bagenze bagasanga icya runaka kimuhama tumenye ngo umugabo agiye gufunga igihe iki n'iki azataha igihe iki n'iki ni mu gihe kugeza ubwo twateguraga inkuru twari twagerageje kuvugana n'inzego zigiye zitandukanye n'ibyadushobokera gusa kuri ubu ngubu twavuganye n'umuyobozi w'iki kigo ku murongo wa telefoni dushaka kumubaza ku kijyanye n'iyicarubozo aba babyeyi bavuga rikorerwa abana babo ndetse n'abagabo babo maze adusubiza mu magambo yagira ati mushaka ikiganiro cy'umujyi wa Kigali muvugana n'umuvugizi w'umujyi sindi umuvugizi ni ukuvuga ngo umukozi meya ushinzwe imibereho myiza y'abaturage niwe waruduhaye nimero yawe ngo tuvugane none se nge nshinzwe imibereho myiza ariko uri umwe mu bakozi bakorera kwa Kabuga oya ntabwo ari byo nge mushakira ibintu aho biri rwose njyewe ntabwo ari njyewe niyo purase kurusha ahubwo umuvugizi niba akeneye amakuru nayansabe nk'umukozi w'umujyi noneho aba ari we uvuganira urwego gise ndavuganira urwego koko ntari umuvugizi w'urwego ni ukuvuga ngo visi meya turamuhamagaye aratubwira ngo agiye kuduha nimero yawe arakubwira utuvugishe urumva twashakiye amakuru hano atariho mubwire ko nababwiye ko umujyi ufite umuvugizi ntari umuvugizi Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.